Yesu ashimwe, waba ushaka kubana n'Imana? Mu gihe cyo gusenga, amasengesho yacu agera kure cyane, atambuka n'inyenyeri. Umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanga urugi ushaka kureba Imana. Imana itugirire neza. Tugiye gusenga Imana. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye neza n'ubuntu bwawe uhora utugirira. Tugushimiye ko ujya uturinda buri munsi, umunsi ku munsi nta kiguzi twatanze. Tugushimiye ko ujya uturindira imiryango Kristo, tugushimiye ko ujya uturindira igihugu. Tukweretse buri umwe umwe wese uri kuri iyi si, ukomeze ubane nawe kandi ukomeze umugirire neza. Ineza yawe ikomeze imusakareho. Umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo nta mahoro yuzuye ngo twabona muri iyi si, ngo ariko ngo kwa data niho hasendereye amahoro. Imana itugire neza. Dukomeje kugushimira ko aya ari amajambo Kristo wamye utubwira, kugira ngo ubwo uzaza kujyana abera ahera cyane, natwe tuzisangeyo. Tubisabye twizeye mu izina ryawe Yesu urakarama, amen. Wowe utarabasha gukanda subscribe kuri iyi channel Azabikora TV, tugushishikarije ko wayikanda kugira tuzajye tubana umunsi ku munsi wumva ibiganiro byaho binyuraho. Imana iguhe umugisha. Ntabwo nasoza tudafatanyije ino ndirimbo iri kuri 28. Iyi ni indirimbo nziza, indirimbo y'umugisha, indirimbo y'umunezero. Iyi ndirimbo iragira iti: twarabatuwe rwose rwose mu Mwami Yesu Kristo, twigishwa ijambo rye rizima mu mbaraga z'umwuka, cyo dukomeze tujye mbere dutsinde ibigerageza, turwane intambara twizeye, twihanganire byose, cyo dukomeze tujye imbere dutsinde ibigeragezo, turwane intambara twizeye, twihanganire byose. Turi abasirikari benshi twogejwe mu maraso, Umwami wacu Yesu Kristo ni nawe muyobozi, kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu, dukomeze dushyire mbere dushimire ihora. Kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu, dukomeze dushyire mbere dushimire ihoraho. Kwa Yesu dufite ubutware, dufite ubushobozi, iyo twizeye amagambo ye uko yayatubwiye, ku musaraba haturuka iriba rimara inyota, twahanywereye amazi meza, amazi y'ubugingo. Ku musaraba haturuka iriba rimara inyota, hanywereye amazi meza, amazi y'ubugingo. Mu ijuru n'igihugu cyacu cyuzuyemo amahoro, mu gihe tuzakigeramo tuzahimbaza Yesu. Umukiza azahanagura amarira yacu yose, tuzanezererwa igihugu yadusezera. Nije Umukiza, Umukiza azahanagura amarira yacu yose, tuzanezererwa igihugu yadusezeranyije. Turagushimiye Mana, tugushimiye ko ujya uturinda, tugushimiye ko ujya ubana natwe umunsi ku munsi, tugushimiye ko waturinze iminsi yose yatambutse, ubihabwe icyubahiro. Tukweretse buri muntu wese ufashe umwanya wo kumva ino audio, umuhe umugisha, kandi Data ubwo uzaza uzibuke ko yafashe umwanya wo kumva ineza yawe n'ubuntu bwawe uhora utugirira. Komeza ubane natwe, komeza Kristo uturindire imiryango, komeza uturindire Data abavandimwe bacu, natwe Data ukomeze uturinde, mu izina ryawe Yesu urakarama, amen.